ndagutsuje mu izina rya Yesu amaro y'Imana bane nawe. Tumaze icyumweru turi gusoza cyose twiga icyigisho cya gatatu, ni icyigisho cyari cyiza cyitwaga ngo iriburiro ijambo ry'ibanze. Iki cyigisho cyari cyigisho gishingiye muri Yohana icyamuri mirongo wa mbere nk'isomo ryo kwibukwa, rivuga ngo mbere na mbere hariho jambo, jambo yahoranye n'Imana kandi jambo yari Imana. Iki cyigisho twongeye gusa nk'abatangiye neza igitabo cya Yohana, aho twinjira mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana, tukareba insanganyamatsiko zitandukanye zigaruka ku bumana no gusobanukirwa jambo uwo ari we n'uburyo isano iri hagati ya Yesu n'Imana n'isano hagati y'Imana no kwigira umuntu kwayo ikafatira izina rya Yesu Kristo, uburyo yabaye umucyo kubisi n'ibindi bitandukanye twagiye turebera hamwe. Twarebamo ingingo zitandukanye tugiye kwinjiramo mu kanya mu ncamake, ndetse tukaza gusoresha ibindi byo kwigwa no kuzirikanwa. Mbere ko dukomeza, reka dusenge. Imana nziza, Imana ikomeye, itanga ubugingo n'amahoro, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Tugushimiye ko utubashije kumara iki cyumweru cyose twiga ijambo ryawe, wadufashije ndetse urushaho kudusobanurira byimbitse ibigendanye n'ubumana, dusobanuye ubutatu bwera: Imana Mana, Imana Data, Imana Mwuka Wera, Imana Mwana, Imana Data, Imana Mwuka Wera. Dusobanukirwa isano hagati y'ubumana, ndetse dusobanukirwa n'urukundo ruri hagati y'ubwo bumana. Ndakwinginze ngo ude kumva kandi ude kumvira, ude gusobanukirwa neza n'impamvu y'ubumana kandi n'uburyo habaho gukorana kugira ngo mwene muntu agirirwe neza, abone agakiza. Ude kwakira agakiza tubona muri Yesu Kristo, kandi ude gusobanukirwa ibyanditswe byera dufashijwe na Mwuka Wera, ujye kwa tuzagusanganire. Mugabane natwe, ude kubana nawe no muri uyu mwanya ubwo dusoza neza icyigisho cya gatatu, ude kuguhugukira, kandi twese hamwe dufatanyiriza hamwe kwitegura ujye kwa tuzagusanganire. Byose bikomeze kuko ushaka mu izina rya Yesu, amen. Icyigisho nk'uko twakibonye, twamenye ko imirongo 18 ya mbere y'ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana igize iriburiro ry'ibisigaye byose by'ubutumwa bwiza, ikubiyemo amagambo adahinduka y'ingenzi kandi akomeye y'iyobokamana ryerekeranye n'ubumana bwa Kristo. Kristo jambo ni Imana kandi niko yahoze, ni umuremyi akaba n'ubugingo n'umutangabugingo, ariko nanone yabaye umuntu abyarwa n'Imana. Yerekana urukundo rwayo, ubuntu n'icyubahiro cyayo imbere y'ibiremwa byose. Ingingo yo kwa mbere avuga ngo jambo yabaye umuntu. Iyi ngingo yari ishingiye muri Yohana igice cya 14 na 18. Logos ibasha kumvikana nk'ukuri kubaho kugaragara, igitekerezo kiboneye n'imvugo. Mu mitekerereze ya Kigiriki, logos ni ikintu cy'umucyo utagaragara gitwikiriye cyangwa kiri hejuru ya muntu ariko kitabana na muntu. Kristo jambo ntiyari ikintu cy'ubucurabwenge butumvikana, ahubwo yagaragaraga ari ukuri gufatika kubasha kubonwa no gukorwaho. Birumvikana ko yari umwe afite umwihariko, umwana w'Imana wuje ubumana. Igihe Kristo yabaga umuntu agasa natwe atari ukumera nkatwe, umuntu ubwe bwatwikiriye ubumana bwe, nyamara akomeje kuba Imana byuzuye. Mukuri yabaye umwe natwe kugira ngo yifatanye natwe, ariko akomeza gutandukana nuko tumeze kugira ngo adukize. Mbega igikorwa gitangaje cy'Imana kwemera kumanuka ikicisha bugufi igahinduka umuntu! Ubu ni ubwiru bw'urukundo rw'Imana tutabasha gucengera ngo dusobanukirwe, ariko tugomba kubwishimira bivuye ku mutima tukabwakira. Mu madini menshi yo ku isi, umuntu agerageza gushaka kumenya uko yajya ejuru ngo asange ibyitwa Imana, ariko mu idini rya Gikristo Imana yishyira hasi ikamanuka ikadusanga ku rwego turiho aho tuba. Muri Yohana igice cya 14, ijambo ruhamwa ryuzuye kandi ryonyine rivuga Yesu ni ijambo ry'Ikigiriki monogenius. Iri ryasobanuye ngo w'ikinege, rukumbi,
aribyo bivuga wihariye cyangwa wenyine. Uku kuba yihariye ni ingenzi kandi gufite agaciro cyane ku buryo agakiza kacu kabishingiyeho, kuko bitabaye ibyo tuba twaraciriweho iteka ry'urupfu tuzize ibyaha byacu aho gucungurwa tubikesha gukiranuka n'ubugingo bw'umwana w'Imana wihariye kandi wenyine gusa. Ijambo ikinege ryagiye rikoreshwa nabi mu mateka yose y'ubukristo mu buryo Bibiliya itariteganyije. Ni kuvuga ko mu gihe kitazwi kandi kigiyeyo mbere y'uko ikintu cyose kiremwa, umwana yagizwe ikinege cyangwa araremwa n'Imana Data ihoraho. Ariko inyigisho ni ikinyoma. Mu kuri Kristo yari inkomoko n'umuremyi wa byose aho kuba ikiremwa muntu. Yohana yemeza akomeje ko Kristo yari Imana kandi ari kumwe n'Imana kuva iteka ryose. Ibintu byose niwe wabiremye ndetse mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe. Yohana igice cya mbere umurongo wa gatatu. Turi kubona ingingo yavuga ngo jambo yabaye umuntu. Turabona ko Yesu atigeze aremwa, ntabwo ari ikiremwa muntu, ahubwo tubona ko ibyaremwe byose byaremwe nawe kuko yari ahari mbere na mbere ari we jambo. Niyo mpamvu ni Imana yigize umuntu, si Imana yaremye undi muntu runaka ngo imwite ikiremwa muntu cyitwa Yesu. Oya, ni Imana ubwayo yigize umuntu. Umwana w'Imana wigize umuntu yabanye natwe. Kubana ni ubusobanuro bw'ijambo ry'Ikigiriki skeno, ari ryo ryahita risobanurwa ngo yabanye mu ihema natwe. Iyi mvugo ituganisha mu kuva icya 25:8 Imana ibwira Mose iti, kandi bandemere ubuturo bwera kugira ngo nture hagati muri bo. Icyitegererezo cy'uko Imana ishaka kubana natwe ibihe byose ni imwe mu nsanganyamatsiko z'ingenzi zo muri Bibiliya yose. Imana nishaka kuba umuturage w'igihe runaka, ahubwo umuturage uhoraho. Niyo mpamvu izina ijuru ryahaye Imana ari Immanuel, Imana hamwe natwe. Igishimishije cyane kuri uku kuri ni icyubahiro Imana yemeye kuduha mu guturana natwe. Ikimenyetso kigaragara cy'uko umuntu ashaka kubana natwe nuko uwo muntu adukunda. Urabona ko urukundo rwa agape ibihe byose rushaka kudushyira hamwe akaba ariyo mpamvu byumvikana neza igihe Yesu asezeranira abigishwa bati, kandi ubwo ngiye kubategurira hanyu nzangaruka mbajyane iwanjye ngo aho ndi namwe muzabeyo. Yohana 15:3. Uku kuri kw'agahozo gukwiriye kuzuza imitima yacu ibyishimo n'icyizere cyo gutangira kubana nawe ahangaha, kugira ngo tuzabane nawe byuzuye kandi by'iteka mu ijuru. Indi ngingo yavugaga kumva cyangwa kutumva jambo ni ingingo yari ishinye muri Yohana igice cya mbere 9:13. Iyi ngingo tugezeho nanone ibasha kwitwa kubona cyangwa kutabona jambo. Ibi bimeze nk'ubupfapfa kwanga umucyo utumurikira. Nanone kandi ntibyumvikana kugira amatwi yo kumva maze ukayabuza kumva. Ijwi ry'ukuri rirangurura kandi ryumvikana, nyamara abantu bagahitamo kwiziba amatwi. Niyo mpamvu umucyo w'ubwiza bw'ubutumwa bwiza umurikira abantu bose ndetse n'ahantu hose, ariko abantu bagahitamo umwijima. Mu busobanuro bwumvikana, ibi bintu bigize uruhare rw'amayobera y'ubugome. Ubugome butwibutsa uburyo Imana yatangajwe n'ukuntu ubwoko bwayo bwagize amahitamo mabi atumvikana. Ubwo iryo jambo rikuri bugufi cyane, riri mu kanwa kawe no mu mutima wawe ngo uryumvire, ngo ushyize imbere ubugingo n'urupfu, umugisha n'umuvumo, ni ukuhitamo ubugingo ubone kubaho, wowe n'urubyaro rwawe. Guteka kwa kabiri igice cya 13:14-19. Kwigomeka ku mucyo n'ubugingo bitangwa n'Imana, abantu bagahitamo umwijima n'urupfu, nta kindi usibye gukurikiza urugero rubi rwa Lusiferi. Iyi ngingo twabonye ko umucyo wamurikiye isi ariko abantu ntibawakire, ndetse wamurikiye bose ariko abawakire bari bakeya. Ayo mahitamo nagaragara nkageza ku rugero rubi cyane cyangwa gukurikiza urugero rubi rwa Lusiferi ari we Satani. Insanganyamatsiko zigenda zigaruka kwizera cyangwa kutizera yari indi ngingo. Imana yahaye ibirema byayo byose umudendezo wo guhitamo kugira ngo babashe kuyikunda nta gahato.
nyamara kenshi bakoresha nabi kandi bagakabya uwo mudendezo mu buryo bubazanira ibibi. Bamwe bagera kure kugeza naho bavuga ko guhitamo kwabo kwaba kubi cyangwa kwiza ntacyo bitbatwaye igihe cyose babahisemo. N'ubundi bavuga ko urupfu rwa Kristo ku musaraba rubaho umudendezo wo guhitamo ugore icyo bashaka cyose kandi rukabarinda ingaruka zacyo. Ariko bene imitekerereza na kaga ko kurimbuka kuko ishyigikira abantu kudaha agaciro amahitamo yabo. Impamvu yatumye Yesu apfira ku musaraba yari ukugira ngo adukize ibyaha byacu kandi aduhe ubugingo. Umudendezo wo guhitamo wahaye mwene muntu mbere y'umusaraba kandi utwibutsa ibyo mu murima wa Edeni. Nuko rero mu gihe umudendezo wo guhitamo ukiramburiwe mwene muntu, tugomba gutera umwete abari mu gikombe cyo guhitamo kugira ngo bahitemo kuri n'ikiza mu maso y'Imana. Bamwe bavuga ko ingaruka ntacyo zivuze cyane kuko abana bose bibirara bagarukira Imana, nyamara benshi nibagaruka. Nubwo Imana ihora ishaka kubababarira no kugarura abana bibirara bakayisanga mu gihe bahisemo kuyizera. Iyi ngingo yagaragazaga ko umuntu ahabwa amahitamo. Imana iha ikiremwa muntu amahitamo ku kwizera no kutizera. Umuntu afite amahitamo yo guhitamo icyo ashaka. Imana ikatugira inama ngo duhitemo ubugingo tubone kubaho, ikanatwereka amahitamo mabi aho yatugeza. Nyamara abantu benshi bavuga ko ngo bahawe umudendezo ubwo Kristo yafiraga ku musaraba, umudendezo wo guhitamo ukanabaganisha ku mahitamo mabi, ari byo bigaruka bikagaragaza yuko abantu benshi bagenda bibwira ko ngo n'umwana w'ikirara yagarutse akakirwa, nyamara benshi ntibagaruka. Impamvu Imana iturarikira kubwira abantu ko badakwiye guhitamo nabi bitwaje ko ngo bazagaruka, ko hari n'igihe abenshi batagaruka bagahura n'umuvumo w'iteka ryose. Ingingo kwa gatanu yaravangwa insanganyamatsiko zigenda zigaruka icyubahiro yarishingiye muri Yohani cya 17 umurongo wa mbere kugeza kwa gatanu. Ubwo yari igiye kugera yariteguye kujya ku musaraba, ariko anabona mbere ibyishimo n'icyubahiro byari bimutegereje. Umurimo w'agakiza yari afatanyije na data kuva mbere y'urufatiro rw'isi wendaga kurangirana intsinzi. Bidatinze umwanzi yari agiye gutsindwa uruhenu ku musaraba. Kristo mu murimo we w'ubutwari wo gukiza abamwizera yaramanutse agera hasi cyane kugira ngo azashyirwe hejuru mu bwiza n'icyubahiro. Pawulo ahamye ibyo avuga ko Kristo yicije bugufi akaganduka ndipfa urupfu rwo ku musaraba. Ngo nicyo cyatumye Imana ikamuha izina risumba yandi mazina yose. Abafilipi igice cya 2:8-9. Hano ngaha Pawulo avuga ko Kristo kugira ngo ashyirwe hejuru yaje kwicisha bugufi ndetse n'iyanga no gusuzugurwa ngo apfe n'urupfu rwo ku musaraba. Ari urwo rupfu yagombaga gukuramo intsinzi ikomeye ubwo yazukaga. Yazukanye intsinzi ikomeye maze Satani aratsindwa, atsindwa ndetse uruhenu. Muri make atsindwa burundu, amateka yaraciwe burundu. Muri iyi ngingo twaje kubona Yesu Kristo yabonye icyubahiro nyuma yo kuzuka kwe, nubwo yabanje gukozwa isoni akabambwa ku musaraba. Yesu yihanganiye umusaraba kubw'ibyishyizwe imbere, niyita ku isoni zawo yicara iburyo bw'intebe y'Imana, nkuko tubona muri Ibrahimu 12:2. Iki nicyo cyubahiro Kristo agomba guhabwa. Nk'uko insanganyamatsiko yavugaga izagenda igaruka, ko tuzagenda twinjira mu bindi byigisho biri imbere. Muri iki gice ikintu twamenya ni uko insanganyamatsiko twagiye tuvuga byari nko mu ncamake zizagenda ziramburwa uko tuzagenda twimbika mu byigisho biri imbere. Dukomeza ibindi byo kwigwa no kuzirikanwa, batangiye batubwira ko dukwiye gusoma igitabo kitwifuzwe byose igice cya mbere kivuga Imana iri kumwe natwe. Iki gice ndi bukibasangize nacyo kuri channel ya Gospel Server kiriho, mwakiga nacyo nta kibazo cyangwa mugafata n'igitabo kiri hard mukagisoma nta kibazo. Umwami Yesu Kristo umwana w'Imana wuje ubumana yahoze kuva kera arihariye, nyamara akaba umwe na data. Yari afite icyubahiro giheranyije cy'ijuru, yari umugaba w'ingabo z'ijuru
w'abamarayika baramya bakamuha ikuzo niwe wakiriwe nayo iburyo bwayo. Ibi si iby'Imana yihaye cyangwa yihaye. Ibi si iby'Imana yihaye. Imigani cy'22:22 kugeza kwa 27. Kristo kuba yari umwe na Data mbere y'ishingiro ry'urufatiro rw'isi bikuyemo kuri kurangwa n'umucyo n'icyubahiro. Uyu ni umucyo umurikira hari umwijima ugakwirakwiza ubwiza bw'ubumana n'icyubahiro cy'umwimerere. Uku kuri gukuyemo ubwiru butarondorwa gusobanura ayandi mayoberane y'ukuri atarondoreka, nyamara kandi kukaba kubumbiye mu mucyo utabasha kwegerwa no kurondoreka. Yesu yaravuze ati: ni maniko hejuru y'isi nziherezaho abantu bose. Yohana 17:32. Umunyabyaha akwiriye guhishurirwa Kristo akamenya ko ari we mukiza wamanitswe ku musaraba azi ibyaha by'isi. Iyo twitegereje umwana w'Imana ku musaraba w'i Karuvari, nibwo duhishurirwa amayoberane y'agakiza maze kugira neza kw'Imana kukadutera kwihana. Ubwo Yesu yapfiraga abanyabyaha yagaragaje urukundo rutarondorwa adukunze, kandi umunyabyaha atumbira urwo rukundo rudohora umutima we rukamutera gutekereza akabura uko agumya kurwanya Yesu akitanga burundu. Iteka iyo abantu bagerageza guhinduka ukundi babikuye ku mutima, haba hari igitoto imitima yabo kikangura kikayitera guhinduka ukundi. Ibibi byo mu kubaho kwabo n'icyaha cya kamere cyo mu mutima byose barabishurirwa bagatangira kugira icyo bumva n'ikigitangaza cyo gukiranuka kwa Yesu. Ellen G. White anamagambo aboneka mu gitabo cyitwa Kugana Yesu, page 30, ku cyigisho cyitwa Kwihana mu ngeri yacyo 2019 cyicyo kiri soft. Aha mu bindi byo kwigwa no kuzirikanwa, turabona ko umuntu wemeye kwakira Yesu Kristo mu bugingo bwe akemera kwihana, uwo mutima ukamutera gutekereza akemera kwihana, bimugeza ku kwakira agakiza kabonerwa muri Yesu Kristo. Urukundo rwa Yesu Kristo ngo rudohora umutima we ukamutera gutekereza, ndetse ngo akabura uko agumya kurwanya Kristo. Imbaraga zirashya zo kurwanya Imana ahubwo agasigara ari mu mwanya mwiza wo kwihana agahinduka ukundi. Ibi byo mu kubaho kwe n'icyaha cya kamere cyo mu mutima ngo byose birahishuka mu mutima we wemeye kuyoboka Imana. Iyo twemeye kuyoboka Yesu Kristo tubona ububi bwacu maze tukihana. Iyo tumaze kwihana dutangira kugira icyo twumva cy'igitangaza cyo gukiranuka kwa Kristo mu mibereho yacu. Uku guhinduka kubonerwa muri Yesu Kristo gusa. Ubwo tubibona Yesu Kristo kuba yari umwe na Data, kuba yarahozeho mbere y'uko ibihe n'ibindi bihe bibaho, mbere y'iremwa ry'ibintu byose byabayeho ku isi, yari umucyo ndetse n'umucyo n'icyubahiro kiyeranyije. Uwo mucyo niwo yaje kumurikisha ab'isi, nyamara abenshi ntibawemera ngo ariko abamwemeye bakizera izina rye yabaye ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana, ngo ndetse abo ntabwo babyawe ku bushake bw'umubiri cyangwa ubushake bwa muntu, ahubwo babyawe n'Imana ubwayo. Amen. Reka dusoze iki cyigisho mbifuriza kwakira Yesu Kristo mu bugingo bwanyu kugira ngo Umwuka Wera arusheho kubana natwe, kandi ijambo ngo tubanye ko yahoranye n'Imana ndetse yari ijambo, tumenye ko Imana yigize umuntu kugira ngo ibone njyewe nawe. Muri ubwo buryo rero yagaragaje urukundo rutarondoreka Imana ifitiye umuntu. Reka twakire urwo rukundo, twihanire kureka, tube imibereho ihindutse rwose yiteguye kwakira Yesu Kristo no kubana nawe mu bugingo no kubana nawe ku iherezo ry'ibihe ubwo Kristo agiye kugaruka. Mana mahoro itweze rwose kandi bane natwe. Ndagushimiye ko wabanye nanjye muri iki gihe cy'iki cyumweru twigaga iki cyigisho. Muracyo no kuzabana nanjye mu bindi byigisho biri imbere. Imana mahoro ikomeze kubana nawe mu izina rya Yesu. Amen.